ibintu nge ntemera nkakuri ujya kokana kuri YouTube nk'umuntu ari guhanurira abantu muri public agatura abantu hasi ugasanga abagore bari kubambi donc bari kwitura hasi uri amuntu ajya gusenga afite abantu iyo sura mushaka kuyiproteja kuko ari nk'umuntu rero ukabona ikintu bari kumuderivura yasamye ubona yagagaye ugatubwa utuye muri sinzongera kugendana nawe ubundi nsengero uko zari zo gufasha imitima y'abantu ariko ubu ni business yes it's a business niba uri wa munyamuryango wa hariya hakaba hari ibikorwa bya business nawe giramo shares niba utayifite genda nawe wirwane kuko hari ibintu tuba turimo ariko amaherezo byanze bikunze hari ibintu tazakurwaho n'amasengesho gusa bizakurwamo n'ikikoresha mu masengesho kuko niba uyu munsi uri urubyiruko kwa mbere ujya guterana kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu ayo samatike ukorera hantu tujye muri reality yego ukutuvuga ukoreye 50,000 buri munsi utega moto amateraniro hari abantu njya numva babwiriza akavuga ngo Imana yavuze ngo ntagire umuntu usohoka ngo amateraniro atarangiye uri umushumba nta gahunda ugira urangiza buri gihe kubwiriza saa tanu z'ijoro sibyo bari abana babujije gusohoka sibyo bakagera mu rugo saa tanu saa sita niba ari gutega bus wenda amateraniro ari agomba kurangira saa mbiri ari amafaranga n'amamoto hanyuma ntashobora kujya kwiga ntashobora kugira gute hamwe no gukorera Imana ariko tu dukora ibintu byubakana atari ibintu byo kumanipira ugasanga wa mwana iwabo baramwirukanye cyangwa se ahantu acumbitse kubera ahora z'amajoro ngo ari mu murimo w'Imana noneho uriya mwana wamugira inama akumva ko uri umupagani gukorera Imana ni byiza gusenga ni byiza ariko nawe gira imigabo n'imigambi buri munsi wowe ugiye ahantu uriya muntu uhora kuzana buri munsi uzareba umuryango we niba uhahora abana be baba bagiye mu mashuri none niba ari kuzajya mu ijuru abaye kuki utabazana ngo aribo banze gukorera Imana cyane unabafate ku ngufu ugasanga abantu barabaproteje ariko aba bandi nibakoresha kuza kwesa imihigo y'abamukomokaho namwe hamwe no gukorana ariko dufunguke twigire twiyubake kuko Imana ntabwo yaje kugira ngo tube abantu babaho ubuzima busuzuguritse oya ngiye byo simbyemera ngewe ushaka kubaho nabi kubera amahitamo yanjye cyangwa se kutagira amakuru cyangwa se ariko byibura hari uruhare nagize nashabitse urubyiruko narwo ni ruhabwa amahirwe rwo mu nsengero n'ahantu hatandukanye kubarekura mubareke bakore kuko njyana umwana nigeze guhakazi mu iduka ryanjye yabyinaga muri drama team mu rusengero ntavuze arangije kandi ubwo yari afite ibibazo babo bakennye pe muhaye akazi twumvikana ko azajya ajya kurepeta rimwe mu cyumweru ariko kubera iyi ambiance ngo bagiye mu gusenga akaburamo akagira gute umwana agira aho aransezera ambwira ati vraiment ati ntago byavamo amaze kuva ku kazi buri munsi akansaba amafaranga mbega ukuri kwinshi we ya ndabivuga kuko byambayeho yego ahantu tutagomba gutakarira ni mu Mana kuko waba uhombye cyane ubaye mu Mana ntubunezerewe ntube wishimye ntubusobanukiwe n'impamvu yo kubaho aho waba warakotoye Imana bane namwe mwese mukomeje gukurikira gahunda tubagezaho n'ibiganiro byose tubagezaho tunejwe no gushima Imana itwemere ko n'uyu munsi rero tugiye kubana muri iki kiganiro niba udukurikiye muri iki kiganiro turagira ngo tukubwire ko uri umunyamahirwe ku bugiyumeye ku mwuka w'abazima kimwe Imana iracyakurinze kugira ngo isohoze ibyiza yavuganye nawe uzabone ineza yayo kukuramutse ugiye idasohoje ibyo mwavuganye yakwitwa inyaki nyoma kandi ntago bibaho n'Imana isezeranya yarangiza igasohoza ikindi iracyakurinze kugira ngo utunganye ibyo utatunganije mu minsi yashize maze rero izagusarure nk'umukiranutsi ugiye kubana nayo ruhuke imiruho n'imihate twicaye kuri Coffee Eden Park hari jardin nziza ushobora kuhakirira ubukwe ibirori bitandukanye bafite n'igikoni cyiza bafite kofi z'ubwoko bwose uzahasure rero umuntu wese ahageze atavuga ati wow ahantu ndahakunze ni hano Rwandex urabona ahantu hari zino feruje iyo urebye rero iruhande rwawe habona utuzu twiza dutatse neza iyo usumanuka aho ngaho rero n'usanga iyo jardin nziza kuri kamera murahabona umubyeyi mukunda muri benshi kimwe numuririmbyi mwiza ikindi noneho
bamufata nk'impirimbanyi y'umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana hano mu Rwanda, kuko n'umwe mu bantu batangiye uyu muziki kugera n'ubu ngubu bakiri kuwukora. Imana yabakoresheje iby'ubutwari, bakoze indirimbo n'ubu ngubu abantu bacyumva bakazikunda zikabahembura. Ikindi azi no kuganira neza yitwa Tonzi, munyemerere tumwakire. Tonzi karame, umeze neza? Meze neza, turanezerewe kukwakira. Nanjye ndishimye cyane. Yego, izuba ry'Ikigali rikumereye gute? Ah, ntabwo ryoroshye, ariko hano hantu banzanye ni heza cyane, harakayaga. Ntabwo ni ubwa mbere mpageze. Ni heza cyane, hari jaride nziza, harakayaga, neza. Turanezerewe kukwakira rero, kwakira umuntu nkawe mvuzeho ibyo bintu byose. None wakoze n'indirimbo nziza cyane ubu ngubu, iri mu ndirimbo nshyashya ziri gukundwa mu mujyi wa Kigali no mu Rwanda. Ubwo abari mu mahanga ntago ndahagera ngo menye, ariko imbuga nkoranyambaga zidufasha kuhagera. Hari abantu mu mahanga baguhaye comments ko bayikunze nk'uko naziguhaye? Ego cyane cyane, ndi kubona message cyane cyane kuri buriya butumwa burimo. Umuntu nyine iriya message yabakozeho cyane, umuntu arongera akavuga ati uziko burya hari igihe umuntu aba ari mu bintu atazi ubwiza bwabyo, atuzi ko indirimbo nyumva nkongera nkumva ko nayisemo neza, kuba naremeye ko Kristo ambera umwami n'umukiza, nkumva ni ibintu byiza cyane. Nyemerera nakira amavuta yawe rero, niyo wakoresha amasegonda 30 cyangwa umunota umwe udushyira imbere y'Imana, kugira ngo iki kiganiro aho kizagera hose kizabe umugisha abo kizagera aho batarakora ayo mahitamo bayakore. Ni byinshi tugiye kuganiraho ku ndirimbo yawe, uko waje gukora ayo mahitamo, amahitamo yakoze byakumariye iki, hari niba biri kuvugwa, uziko dutangira tuya ni ibiki biri kuvugwa mu gihugu. Byinshi nabonye abantu batari kuvuga rumwe ku buhanuzi, uraza kuyituganirizaho ibyo ngibyo. Nabonaga n'izindi nkuru ziri gutrendinga hano mu gihugu cy'u Rwanda, tuba dushaka kumva nawe uri kuzumva gute cyangwa urazivugaho iki, kuko muri iki gihe imbuga nkoranyambaga hari umubyeyi twaganiye witwa Angelique Gatarayo, ati YouTube isazije abakobwa n'abahungu b'i Kigali, ati n'abamamita abasizi. Urumva ibyo byose rero tuba dusaba ngo umwuka w'Imana aza tuyobore ikiganiro kibi cy'umugisha ku badukurikira, ariko dushyira imbere y'Imana. Murakoze. Dusenge Mana, turagushimiye ku rukundo dukunda, turagushimiye ko waturinze, turagushimiye kubw'uyu mwanya kudushoboje kuba tugiye gukora ikiganiro. Ngwino ubane natwe, ibyo tuganira byose guheshe icyubahiro, kandi uwumva buno butumwa abashe kugira icyo akuramo kibasha guhindura ubuzima bwe, kurushaho kukwegera. Ngwino Mwami Imana ubane n'abantu bose, araba ari mu bibazo ingeri zitandukanye, uri Imana ibera hose icyarimwe. Ikaba uri umuntu wese umubere nk'uko akwifuza, umubere amahoro, umubere ibyishimo, umubere ibyiringiro, kuko uri Imana yacu mu bihe byose. Ngwino ubane natwe, ikiganiro n'igisoza, turashima izina ryawe izina rya Yesu. Amen. Wa, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Muri iyi minsi hari amagambo ari kumfasha ari mu ndirimbo yawe, ngo nahisemo Yesu maze ngira mushya ngo kwibera muri we nta kibiruta. Yes. Wowe ni irihe jambo riri kugufasha muri iyi minsi? Nanjye naho ndi, ntabwo ndi kure. Ni iryo jambo rivuga ko kugira Yesu mu buzima nta kibiruta. Hari ibintu byinshi twagiye tugira mu buzima ukavuga ngo iki kintu ninkigeraho, nzaba ndiye kabisa. Wakigeraho ukumva uracyafite inyota yo kongera kugera ku kindi. Ariko muri uru rugendo usanga uburyo ubana n'Imana ari Imana mubana mu nguni zose z'ubuzima. Rero kuba kuyoborwa n'Imana, kugendana n'Imana nta kibiruta, gusabana n'Imana nta kibiruta, kuko Imana ni igushoboza kumenya impamvu uriho, kumenya impamvu y'ibyo urimo, no kumenya kwita ku iherezo ryawe. Ibyo byose rero biri mu Mana, nta handi wabikura, kuko n'ijambo ryaravuga ngo dore kubaho Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Rero Imana ni uburyohe mu nguni zose, nta kintu wanyuramo idafitiye ijambo, kandi ijambo nibwo buzima, niwo mutsima w'ubugingo, niwo utubeshejeho. Ndagakunze cyane. Ngo Imana mu nguni zose ngo bimeze gute? Irahaba iba mu nguni zose. Ndagakunze cyane. Abantu mudukurikiye, umuntu ako kantu karyohe ngo Imana ni nziza mu nguni zose, ugiye munsi utere comment nawe, kuko nibo byemera ko Imana ari nziza mu nguni zose. Ubundi nawe utere areruya, turagusabira ngo ikomeze kukubera nziza mu nguni zose. Mu mujyi wa Kigali se nayahe makuru wumvise agezweho ngo ahangangwe Kigali Nyarugenge? Kuri wowe amakuru agezweho ni ayahe? Amakuru njyewe ndimo ni amakuru yo kwibohora. Turi mu munsi mukuru, turi guselebretinga insinzi u Rwanda rwagezeho.
nyuma y'ibihe bitari byoroshye igihugu kiri mu mwijima nyuma Jenoside yakorewe Abatutsi ariko uyu munsi w'ibyo nyuma y'imyaka 29 aho turi munashima Imana pe kandi bisi ibintu byikoze harababiharaniye harababirwaniye harabatanze ubuzima bwabo harabakuyemo ibikomere ariko umubiri ari byo mu nguni zose ariko navuga ariko kubera amahitamo meza kubera ko hari urubyiruko rwahisemo neza hari abantu bari bafite intumbero nziza zo kubaka igihugu uyu munsi turi mu gihugu buri wese atewe ishema no kuba kirimo kuba twicaye ahantu kubera umutekano no kubera amahoro dufite mu gihugu cyacu nibyo twakora byose turabikora ko dufite amahoro ni ibintu byo kwishimira rero muri iki gihe cyo kwibohora ni igihe cyo kongera gutekereza kugusigasira aya mahoro dufite uyu mutekano dufite iri terambere dufite tukamenya ko hari abarivunikiye kandi natwe ari inshingano zacu gukomeza kuyasigasira kugira ngo ibi byiza turimo bizakomeze bikomeze kugira no kubuvivi n'abuzukuru bose ya urakoze cyane ejo hari amagambo nakunze y'umukuru w'igihugu Imana imuhe umugisha ndetse n'abandi bose bari kumwe bemera kuza kubohora igihugu yaravuze ngo amateka yandikishijwe amaraso ntashobora gusibwa nayandikishijwe wino cyane yego ayo ni ijambo rikomeye cyane ejo ryafatira abantu benshi cyane urongera ukibuka wa mwijima hahandi nta kizere cy'ubuzima ubona abantu se kubaho ari hafi ya nta na ubwo utazi niba waramuka ariko guhera kuva kujya kubona ahantu utabonaga ko hashaka kuva ubuzima kuko ubona ukabona umukirongera muritse ibyo byose nuvuga ngo iyo ni amateka yacu twabayemo ntawayasiba mu gihe twebwe ubwacu harakandi yongeyeho aravuga ngo iyo wino iyo myitwarire mibi muragira ngo bari byo bizasiba ayo mateka kuko kugira ngo aya mateka azagumeho nuko ari abayasigasira mu buryo bwo guharanira kuyubaka no kurwanya uwaza wese ashaka kuyahungabanya rero iyo twubaka igihugu cyacu iyo wiyubaka nk'umunyarwanda ku giti cyawe ni amahitamo meza azakomeza gutuma u Rwanda ayo mateka adasibangana kandi noneho agaragaza yuko icyo abarwanye bashaka ari impamvu nziza nawe ugakomeza ukayasigasira rero ni ukuvuga ngo ntabwo ayo mahoro wayasigasira utari soba mu mutwe ibiyobyabwenge bihari udatekereza wa muntu ushaka kuyasiba azakwifashisha kubera yuko utakibasha kwitekerereza niyo mpamvu rero yadukanguye akavuga ati urubyiruko abanyarwanda aho muri hose kuyasigasira nuko namwe ubwanyu muba mufite za ndangagaciro kuko abarwaniye urugamba nuko bari bubakitse bari ya mahitamo ahura n'imbaraga z'umutima n'ubushake n'ubushobozi n'ubushobozi hafi ya ntabwo rw'igihugu yes ibyo byose bituma impamvu yariyo yose bayitsindisha ari inzara barayirenga ari ikintu cyose ari imitungo barayirenga ari amahanga bari barimo bashaka kwigumirayo ariko baremera baraza so amahitamo meza rero ni ikintu cyiza cyane kandi turabashimira yego urakoze cyane hari igihe tujye tuganira n'ubyuko twatuganira nk'ibyo akaba nk'abagiye mu rusengero ati mwamaze kuba abanyepolitike ubu hari nk'umuntu udukurya wubate ariko se ko ntisanzwe mbaze gukora ibiganiro biri gospel byiza ko mutangiye kujya muri politiki ubundi Imana hari ikintu idusaba kugukunda igihugu ahubwo se ninde utari umunyepolitike ikintu cyose ni politiki ya ikintu cyose ni politike kandi wowe na Antoine Rutayisire Antoine uzi ko bajya bavuga ngo Reverend Dr Antoine Rutayisire ngo uriya ngo ntakiri umupasiteri ngo ni umunyepolitike nawe urabawe rero ahubwo baragushyira reka mbanze mbwire umuntu wese ko ahubwo utabaye umunyepolitike si ubwo waba uri iki kuko ikintu cyose ku isi kubaho ni strategy ni uburyo uhitamo ibyo byose rero ni politiki iyo nzira uba uri kwiga urwana n'ukuntu niba ari ubucuruzi uri kurwana niyo politiki nziza kugira ngo ugere ku musaruro wifuza wenda abantu bifata muri context wenda y'iyi politiki y'imiyoborere n'iki ariko niho hantu ngiye ngomba kwitaho kubera ko nzi impamvu y'umuyobozi iyo umuyobozi abaye mubi igihugu kiradindira mwese system irapfa ahubwo se udakunze politiki ngo ari nayo unasengera cyane ibyo by'ibindi bishamikiye ku kisi ejo bundi ka covid ni kadukubise ibintu byose bigafunga ariko iyo tutagira igihugu gihagaze neza ngo kibashe gukumira kibashe gushaka ibisubizo ubu se twari kuba turi gukora ibiganiro ubu se izi ndirimbo zari kuba zinyuranye rero ni ibyo byose ari n'intambara ari insengero zirasengwa zaniciyemo n'abantu ya urusengero rwa mbere nitwe kuko njye hari amafata nka batima
nahantu uko nubundi tujya tuvamo bakanakubitamo ma reception y'ubukwe. So hari ukuntu abantu bafashe inzu y'Imana bayiha agaciro kandi ari inzu y'amatafari, ariko ntuha agaciro cyakiremwa muntu. Ni nayo mpamvu abantu nyine usanga umuntu asenga cyane ukabona imbuto yera ugasanga ni hafi ya ntazo. Kuryo ni idini, idini rituma umuntu adahindura ahubwo akaba intagondwa agatsimbarara ku bintu bye yemera. Ariko ubundi itorero ni urukundo, ni wahandi usanga n'amategeko y'Imana kuyashyira mu bikorwa byoroha, kuko ubukunda mugenzi we nk'uko wikunda, nk'uko ushaka kubaho utekanye ukumva ko nawe wagira uruhare mu gutuma n'abandi batekana. Rero icyo ni ikintu tugomba kwitaho politike, ahubwo tuyiteho cyane kubera yuko niyo ituma tubasha kubaho tukagira ku ntego zacu neza. Urakoze cyane, ibyo bintu bivuze umeze nk'umuntu utangiye kurakara gatubyegereje umutima nari nikanze. Reka dutere aka blague gatoya ubundi dukomeze ikiganiro. Yego, ejo ndi nabonye hari umuhanzi witwa Christopher yahuye na president, ambwira ati president wampaye aga selfie. Wow, nirango arakabonye kuri social media agacicikana. Wowe uri uhuye na president umurumarane nk'umunota umwe, niki kintu wamusaba cyane icyo wamuganiriza? Ako kanya kuko bari amasegonda make, kuko president ni uwacu turahura aradutumira tukasabana. Ni ibintu byo gushimira Imana kubona umuperezida umuturage wese yumva ari uwe. Ya ikintu cya mbere ni ukumushimira, ni ukumushimira pe muri ako kanya gato nafite ni ukumushimira. Ya ahubwo njyewe numva afite devoir yo kugerageza kuba umunyarwanda mwiza, kuko nicyo kintu umuntu numva yamwitura. Ya ukaba wa munyarwanda uharanira gukunda igihugu, ukora ibikorwa byiza, kuko icyo umuntu yaharaniye iyo ari cyo kintu gendeyeho burya uba umwituye mu wundi buryo, kandi nawe yituye ibyiza. Urakoze cyane. Wow, ikiganiro cyiza cyane. Ibyo niba biri kuvugwa hano mu Rwanda no ku isi hose. Mperutse kugana n'umuntu ndumva ari n'umunsi w'ejo, aravuga ati ariko abahanuzi none basigaye bariho abahanuzi. Ati niba ari abahanuzi b'Imana bafite imvugo, ngo ni ari abahanuzi b'Imana, niba ari abahanuzi ba YouTube, none haba abahanuzi b'Imana n'aba YouTube? Ati rero twuzuje abahanuzi ba YouTube ariko ab'Imana ntabwo tugifite. Ati barandembeje bangeze ahangaha, ubu yaduhaye gahunda ko azaza gukora ikiganiro ngo yarakaye cyane. Uri kubibona gute ibijyanye n'ubuhanuzi? Yatubwiye ko abahanuzi abenshi mu bahanuzi b'iki gihe bari kwangisha abantu Imana. Uri kubibona gute? Nta byacitse, isi irimo abantu kandi abantu turatandukanye, dufite imyumvire itandukanye, dufite imikorere itandukanye. Ntekereza yuko umuntu atagakwiye kurangazwa nibiriho mu gihe ntacyo bikungura, nta nicyo bigufasha. Ahubwo nkita kuri bwa busabane bwanjye n'Imana, kuko Kristo yaravuze ngo ninjye nzira. Nuvuga ngo kugira ngo utazayoba no kujya muri Kristo kakwereka inzira, ninjye kuri. Ntuzamenye ukuri utari muri Kristo, kuko ushobora kwibeshya ku muntu uzi kuvuga cyangwa se uzi kwihisha, ariko Kristo ajya abasha gutanga amavuta n'ubushobozi bwo guhishurirwa umuntu utavugisha ukuri, umuntu ubeshya. Wewe ubwawe nk'amaso y'umuntu ntabwo abishobora, ariko uri mu ijambo ry'Imana ugendana n'Imana, uko kuri iraguhishurira ukamenya ngo ibi ni fake, ibi ni real. Ninjye nzira, ninjye kuri, ninjye bugingo. Imana niyo izabasha kugutunga ikagutungira muri iyi si, kubera ko wemeye kuyoborwa nayo igahaza amarangamutima yawe. Ibyo bindi byose biza, reka nkubwire, umuntu ntiyagwanura utariho. Njye nyankunda kuvuga hari nk'ukuntu umuntu aza akakubwira nk'ibintu ariko muhuye mukuze, mbere hose yarariye, ugasanga ibintu byose erega Kristiya, ibintu byose Imana yarangije kubivuga, yamaze kuturemera isi, irangije iravuga ngo mbashyize mu isi mbahaye ubutware muyitegeke. So uzaza rero we akaba ari umuntu w'umutekinisiye uzi kwirwanaho, azabikoresha kugira ngo abarye abarangize. Ariko ubundi Imana yaravuze, ahubwo byakabaye byiza umuntu nyine avuga nk'uko Imana ishaka. Kuko ubuhanuzi njye mufata nka encouragement, uje ukambwira ibintu binyubaka fine, ariko uje ukambwira ibintu binsenya so ndakomeza niyubake. Kuko ko nzi ko Imana ariyo rufatiro, umuntu ashobora kwibeshya, umuntu ashobora kukubeshya, nta mpamvu yo gutinda kubana n'abantu, kuko sibo gakiza, sibo tuboneramo ubuzima, kuko nabo barapfa nk'uko natwe dupfa. Ariko nyine bihangiye imirimo, none se uzababuza kwihangira imirimo niba bafite abayoboke? Uwe cungana n'izamu ryawe,
cungana n'izamu ryawe ahubwo wite ku bintu ushyira mu ntekerezo kuko ahanini iyo wumva ibintu bibi bishobora nawe kuguhungabanya kuko hari abantu bagendera muri ibyo bintu ugasanga umuntu ntashingiye mu gukora ntashingiye mu kwicara ngo atekereze ahubwo ahora yoborwa ugiye kubiki ugiye kubiki ugiye kujyaha ni ryari se aho hantu abantu batagiye kandi batahanuriwe ibyo se ekada ibintu byose bishingira ku makuru ufite iyo nta makuru ufite aba yafite nyine barayakumenesha yehe yisi nuku usaba imana kugira ngo ikuyobore njye ubuhanuzi nta kintu bujya bumbwira cyane kuko mucekingira muri bibiliya no muri reality ya no muri reality ubuse waza ukambwira ngo ngungu uzaba umuhungu ndi umukobwa ndabizi Imana ngwirira twinginge ngugiye hari iyo ufite Imana igwiriye muri wowe rya jambo rigwiriye muri wowe ribasha gucekinga ibitagenda niyo ndorerwa mukwa yo kumenya abahanuzi b'ukuri n'abahanuzi b'ibinyoma hari abahanuzi b'ukuri kuko bibiliya Imana yahaye ngo bamwe ngo impano zo guhanura abandi ariko kugira ngo uzamenye umuhanuzi w'ukuri nuko uzamucekingira mu ijambo ry'Imana natavuga ibi byanye n'iby'ijambo ry'Imana rivuga ubwo nawe kugira ngo uzabimenye nuko uzaba uri muri Kristo neza Tonzi komeze nk'umuntu utemera ubuhanuzi ubwo ubwanjye ndi ubuhanuzi cyo bwanjye ndi ubuhanuzi reka Kristiya kuko iyo mbyutse byonyine narimaze amasanga ntaza ahondi icyo cyonyine ni igitangaza kuri njye kuza kumbwira ngo uzabaho uzajya gute n'ubundi ndiho ariko uko nta muntu uziherezo rye nta muntu ibyo ni Imana ibifite niyo ifite ijambo rya nyuma kuri twe ibindi unashaka kubimbwira ngo uzaba ngo umuntu w'igitangaza nintabikorera ntacyo nzaba ngo nkubonye ngo ugiye kwiga nintajya mu ishuri ngo nige ntago iyo degree nzayibona njye mbifata nk'ikintu kishobora kunyongera kuraje mu bintu nkora ariko njye ntabigeze mu ruhare ntago byambaho n'ese umuntu akubwiye ngo mbonye Imana igukoreye ubukwe hanyuma ubwo bukwe wowe ukadesida kutazarongorwa bwaba byose bihera kuri njye ya yego hari abantu bajya bazana ubuhanuzi no minsi numvise ngo bugezweho ngo urapfuye ngo ugiye gukora impanuka uzikwari nabaje abantu banabivuzeho bitandukanye hari n'uwasha avuga ati ngene narahanuriye umukozi w'Imana Pasiteri Theogene ko ari hafi gupfa so abantu baravuze bati ariko uri umuhanuzi wa YouTube ntabwo uri umuhanuzi w'Imana umuhanuzi w'Imana yamenye ikintu kibishije ko aragenda agasenga kikavaho umuntu aramutse aguhanuriye cyangwa tubanze tujye kuri ubwo buhanuzi bwabo bantu barimo bahanurira abantu ngo ugiye gupfa ubifata gute wenje nk'abantu hari umuntu wampanurije nanze no kubivuga kuri kamera y'abashuti banjye n'ababizi nanjye hari ugeze kubimpanurira nahise mwije ijambo ry'Imana rivuga iki ku rupfu twese twakoze ibyaha ntitwashyikira ubwiza bw'Imana ibihembo by'ibyaha ni urupfu mu byaha niho twavukiye so waravutse uzapfa ahubwo njye umuhanuzi nakwemera nuwaza akambwira ati to ndabona mu cyumweru gitaha ibintu bimeze gutya iyeze ibintu bizagenda gutya ibyo bintu bikazaba koko yaranatumye mbasha no kwihana cyangwa se no kubasha gushyira ibintu byanjye ku murongo ariko umuntu ukoze akakubwira njye yari umuntu ugeze kumpanurira ntwite ngo mbonye umwana apfa aya yarapfuye so niwe wenyine suri rusororo ashaka kubigiramo hiti cyane ngo ndamwani calm down waratomboye arapfa ariko se icyari kunshimisha nuko ari kuvuga ngo abaganga ngo wenda bagire gushya umwana ye gupfa sibyo ahubwo ugasanga umuntu ni grief urumva wishimiye kuprokama ibintu bibi ku bantu njye ntekereza ko ntacyo bimaze so niba aravuze ngo pasiteri azapfa yarapfuye so watwunguye iki ntacyo watwunguye ahubwo iyo uvuga ngo azapfa yihanye azapfa ibintu yabishyize ku murongo azapfa gutyo ukaba waramufashije kugira iherezo ryiza ariko akazongo mwese ishaka abaho hahaha hari igihe umuntu avuga ati mbonye iriya modoka igiye guca mu muhanda yahita ihaca ati nta bivuze ariko nta muntu uvuga ikintu Imana itavuze bitaba agahita aza akatubwira ngo ururimi rwanyu ya nta mpamvu yo gutinya urupfu nta mpamvu yo gutinya umuntu akaza hari n'umuntu hari n'abantu bakoresha amarangamutima by the way akakureba wenda utangiye business ati mbonye business yawe Imana igiye kuyagura igishoro kuki utanze ngo umbwire ngo Imana iguhaye igishoro uri guhitingira ku bintu ngiye navunikiye sibyo nta ibyo bintu ntibidutesha umutwe ngo umuntu nupfu uzapfanye mu gihe cyose ujya irusoro ugasanga atari we wa mbere
nabandi ntacyo batanze so urupfu ni rudukange cyangwa umuntu ngo ayirwa agutigisa agutwarira imitungo ahubwo we haranira ku Imana yakuvuze uharanire kugendera mu nzira z'Imana wumva Imana yakuvuze ariko ubundi ntago twagakwiye gutinya ibiba ku bantu kuko mu bigeragezo ni rusange ariko ugasanga umuntu yari hiti ngo nari narabivuze so wavuze iki se ahubwo nge navuga ko uri umugome kubera yuko uvuze ikintu kidahindura ikibi yes kandi Imana yaje kugira ngo tubone ubugingo bwinshi waravuze ngo nimugende muhumurize abantu bake none uri murahamura abantu b'Imana ubwo subwo ni Imana yavuze ahubwo uri umukozi wa Satani kubera yuko uri kuvuga ibintu bihahamura abantu ni nka kwa kundi kukira ujya kumva umuntu aravuze ngo Imana ngo yamukunze kuturusha uwo muntu asize umuntu ari umupfakazi umuntu asize abana b'imfubyi ngo Imana yamukunze Imana se ni ingome bigeze ku buryo ntwarira umugabo ikambwira ngo yamukunze kundusha yamumpereye iki se niba aramutwaye kera cyakareka sinshake abantu nitwo twahisemo nabi nitujya mu byaha dushaka kwishyiriraho amahame n'ibiki byose ariko Imana ntago yigeze turemera kubabara guteseka ntago mugambi Imana kuko ntago twaba twarayikurikiye kuko mu Mana niho tubonera ubuzima kandi ngo ubuzima bwinshi ubugingo bwinshi ngo naje kugira ngo mubone ubugingo bwinshi muri Yohani 10:10 ariko Satani yo ngo yaje kwica kwiba no kurimbura kwica ni iki niba uzuvuga ku rupfu uri umukozi wa Satani ko yaje kwica niba uvuga kwiba baraje ubwo nyine uri guprogramma uri muri campaign uri muri amamariza ukorera kurimbura niba uri mu bikorwa birimbura abantu byanganisha abantu bihamura abantu bitesa abantu uri kwesa imihigo ya Satani nye ariko Imana ngo yaje kugira ngo mubone ubugingo bwinshi muhumurize abantu mufasha abababaye imfubyi abapfakazi ukora ibyo nibyo data ashaka erega tujye turi hano muri performance apana mu bigambo yes resulta ntago wa umusaruro biva mu bantu ntago wa ushidikanya yego urakoze cyane ikibazo nangiye kubaza gisubiza neza nangiye kukubaza ngo ibintu by'ubuhanuzi bwo kuri YouTube ko byavanze abantu byateje impagarara muri rubanda nangiye kubaza nk'ubu ngubu nk'inzego zitureberera RGB gakora n'ubuyobozi bw'igihugu aho hajyeho ministeri ariko ishinzwe biriya bintu tubona bitangiye ubona ko nk'iyo hari ibibazo biri mu matorero hari igihe RGB intervena bakaba bafasha ntibaza ntibakugize nka ministeri ushinzwe nk'iby'amatorero n'amadini cyangwa kugira ngo batingwe n'uduhe igitekerezo iby'ubuhanuzi wabifatira uwuhe murongo mbo ndi muri izo nshingano icya mbere ni ukubera ko ikintu igihugu cyemera gikorera mu gihugu ni uko aba ari cyiza kandi twabanza impamvu ziza aho abantu bateranira insengero ni ibintu byiza ni umuryango wundi mwiza duhuriramo tugafatanya gushima Imana ariko nanone ntibivuze ko ahantu heza hatabera ibintu bibi ya mu gihe abantu babihisemo ndi nk'umuyobozi nashyiraho hari ibintu njya numva nashyiraho nka urabona nk'ukuntu mu nzego haba abazi ba mudugudu hakaba no muri ama ministeri mu nsengero hakabamo abantu barebera donc bahari nk'indorerezi urabona nk'amatorero yagiye kuba nabo bajya mu bakumva niba ibintu abantu babwira reka nkubwire Christian ijambo ni ikintu gishobora guhindura ubuzima bwawe cyari kakwica hari ukuntu ujya kurukabona nk'umuntu aravuga ibintu bidindiza abantu kandi bari abantu ni abayoboke kandi bari abantu ni urubyiruko rwinshi ukabona umuntu ari gukora ibintu mu nyungu ze ariko ari gusenya hari abantu bagiye batandukana kubera imyumvire akakubwira bati turi abageni ba Kristo ushaka no gusambana usengesha abantu barazikora benshi ugasanga abantu bataye abagabo abandi bataye gutyo aho hakaba hari abantu bafite andi makuru nyakunze ukuntu His Excellency yabwiye abashumba abantu bajye kwiga abantu bakora ibintu bize cyangwa se bahamagariwe ariko babikore mu buryo buri professional so kubaho n'aba bantu bareberera ntibemere ko nkubara ibintu nge ntemera nkakuri ujya kurukana kuri YouTube nk'umuntu ari guhanurira abantu muri public agatura abantu hasi ugasanga abagore bari kubambi donc bari kwitura hasi uriya muntu ajya gusenga afite abantu iyo sura mushaka kuyiproteja kuko ari nk'umuntu rero ukabona ukuntu bari kumuderivura yasamye ubona yagagaye ugahita uvuga utuye muri sinongera kugendana nawe ugasanga hari ibintu twagakwiye gukumira atureba wa muryango mugari ntago ibyiza byose ari ngombwa ko bivugwa kuri kose si kwiza ko kuvugwa nta nubwo n'ibibi byose urabibona nako kantu ko guproteja ikiremwa muntu kidafite amakuru sibyo umuntu wese ntaze ngo aguhutaze
atanga inyigisho uko yishakiye ahatwara imitungo y'abantu ayimare hakabamo no kureba se amafaranga abantu bahora batanga nibihe bikorwa nk'ubu ngubu nka leta urabona ko yarahagurutse ko na leta ari kubwira insengero ngo zivugurure biteye isoni yes murundi ruhande kuko niba abana b'Imana bahishurirwa kagombye kuba aho hantu ari bo bwabo bazana iryo tandukaniro munese akaba yifuza ko yajya ahantu havugwa Imana hakaba ariho hikitegerereza ariko nyine kubera yuko abantu kenshi bari gukora amazina kureba inyungu ugasanga wa muturage wazungwa ari gukorera Imana ariko ari gukorera kampani z'abandi wowe nawe ubwawe nta kintu ufite ariko wirirwa ngo ushyira Imana abantu bakibaka amaduka ubundi insengero uko zari zo gufasha imitima y'abantu ariko ubu ni business yes it's a business niba uri wa munyamuryango wa hariya hakaba hari ibikorwa bya business nawe giramo shares niba utayifite genda nawe wirwane kuko hari ibintu tuba turimo ariko amaherezo byanze bikunze hari ibintu tazakurwaho n'amasengesho gusa bizakurwamo n'ikikoresha amasengesho kuko niba uyu munsi uri urubyiruko kuwa mbere ujya guterana kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu ayo samatike ukorera ahantu tujye muri reality yego tuvuga ukorera ibihumbi 50 buri munsi utega moto amateraniro hari abantu njya numva babwiriza akavuga ngo Imana yavuze ngo ntagire umuntu usohoka ngo amateraniro atarangiye uri umushumba nta gahunda ugira urangiza buri gihe kubwiriza saa tanu z'ijoro sibyo bari abana babujije gusohoka sibyo bakagera mu rugo saa tanu saa sita niba ari gutega bisi wenda amateraniro yari agomba kurangira saa mbiri ari amafaranga n'amamoto hanyuma ntashobora kujya kwiga ntashobora kugira gute hamwe no gukorera Imana ariko dukora ibintu byubakana atari ibintu byo kumanipira ugasanga wa mwana iwabo baramwirukanye cyangwa se ahantu acumbitse kubera ahora z'amajoro ngo ari mu murimo w'Imana noneho uriya mwana wamugira inama akumva ko uri umupagani gukorera Imana ni byiza gusenga ni byiza ariko nawe gira imigabo n'imigambi buri munsi wowe ugiye ahantu uriya muntu uhora kuzana buri munsi uzareba umuryango we niba uhahora abana be baba bagiye mu mashuri none niba ari ukuzajya mu ijuru abawe kuki utabazana ngo ari babanze gukorera Imana cyane unabafate ku ngufu ugasanga abantu barabaproteje ariko aba bandi nibakoresha kuza kwesa imihigo y'abamukomokaho namwe hamwe no gukorana ariko dufunguke twigire twiyubake kuko Imana ntabwo yaje kugira ngo tube abantu babaho ubuzima busuzuguritse ngo yanjye byo simbyemeje njyewe ushobora kubaho nabi kubera amahitamo yanjye cyangwa se kutagira amakuru cyangwa se ariko byibura hari uruhare nagize nashabitse urubyiruko narwo niruhabwa amahirwe rwo mu nsengero n'ahantu hatandukanye kuba arekura mubareke bakore kuko njyana umwana nigeze guha akazi mu iduka ryanjye yabyinaga muri drama team mu rusengero ntavuze arangije kandi ubwo yari afite ibibazo babo bakenye pe muhaye akazi twumvikana ko azajya ajya kurepeta rimwe mu cyumweru ariko kubera iyi ambiance ngo bagiye mu gusenga akaburamo akagira gute umwana agira haransezera arambwira ati vrema ati ntago byavamo amaze kuva ku kazi buri munsi akansaba amafaranga urwo ntago ari urukundo kubera ko njye ntago ushaka kunyumva ndakubwira nti ni byiza kujya gusenga ariko nawe ukeneye kwiyubaka ukeneye gufasha ababyeyi bawe barakuze ni cya gihe cyawe cy'ubusore cyo kwiyubaka anirirwa nzerera nkaba numva ko mbifitiye uburenganzira kandi byose ni ukudingira cyangwa irirwa mu bikorwa bitanyubaka so uwo mwana rero nyuma nibwo namwicara mbwa ntise nkungu urankunda muri kristo urumva nkunda njye nirirwa nkora nshaka amafaranga wowe urashaka kwirirwa usenga ariko ngiye ngutunge kuki utaza ngo dukorane tugire ayo mashifuti ko nanjye hari minisiteri mbamo hari ibikorwa mba ndimo by'imana ariko mbijyamo nanjye nabanje kugira icyo ninjiza umwana agira aho nyuma ubuzima buramukubita ubu ngubu yashatse akandi kazi ariko yamaze kongera guta ikindi gihe agira ikibazo cy'amafaranga cy'ibintu yashakaga arayabura kuko abandi bose bari kumwe bari mu rwego rumwe nta wafasha undi so hamwe no mu mubiri wa kristo tubererana ababyeyi ntubona umwana wawe ari protege ngo wowe uzungurutse uw'abandi umubuza kwiga ari kugukorera akazi kandi utamuhemba yes urakoze cyane mbega ukuri kwinshi we ya ndabivuga kuko byambayeho ego ugasanga utarize kandi nta mpamvu wiri guzerera mu murimo ariko hajya kurukabona nyuma ukicara ukumva hari umuntu ukubereye uzakubwira inde imana yaravuze nawe shakisha amakuru mu mana ariko imana ntago yakuremeye
kuba uri umuntu usuzuguritse cyangwa se uri umuntu ubukene buzakugeraho utabigize mu ruhari Kristo ya ubukene buragatsindwa noneho gukena ufite igihugu nk'u Rwanda gukena uba mu miryango ahantu ugasanga utunzwe na mukuru wawe urwashabika cyangwa se nyogosenge wowe nguri mu murimo w'Imana ibyo ntabwo ari byo dusenga ariko dukore dufashanye nk'imiryango yego iki kiganiro Imana imfashe kize kugera ku bantu benshi ndumva hari abantu kigenewe ariko se Tonzi uva abapasiteri bakizwa n'ikibuni we muntu wa mbere ugiye kwangwa n'abapasiteri Kigali nange ndi pasiteri mu rwego rwanje yes niba kwangura byitwara mute bose ko bagiye kukwanga b'ikigaru uvugishije kuri kwinshi cyane ndo wanyanga se ubwo nawo nubundi abatari umukozi w'Imana kuko Imana natwe Imana iravuga ngo muhugurane nka bene so yes ntabwo wenda hani humba mboneye kubivuga kandi nange ndi umukristo pe ariko nanone ntago nabona ikintu kiza nashyaringa ku rubyiruko ushingiye ku buhamya bwanjye ngo ndike kukivuga ngo nuko ubwo se undi umuntu yaba yarankundiraga yuko namutigitiraga mwesereza imihigo se oya ubwo ahubwo ntago yaba yarankundaga ahubwo njyewe ndakubwira ngo kumvira ni byiza kuba mu bantu ni byiza ariko ntukibure nawe gira ishabika ukore kuko byanze bikunze ubuzima wowe ubwawe utikontrola uzarangiza ugize ibikomere byinshi cyane ya umuntu niba uyu munsi mora nkubwira ngo tubonane ariko nge nkaza ngusanga mu kazi ngo kwica gategeza ko uyu muntu yahembwe amaho umushahara yes nawe nyine funguka dusha kubona urubyiruko rw'u Rwanda abana b'abakobwa impamvu nuko aricyo gisata mbamo cyane ariko nge mbona abana kenshi baba banebwe hari n'ijya batari n'abashumba ari amahitamo mabi kwako tuba turi benshi mu rusengero ugasanga hari nk'abantu bagiye bazimira mu magrupu atandukanye abantu bagahora muri ibyo ibigare bidashira gahunda zidashira uzi ukuntu mwa muri mu rukundo yeee wumva Yesu aje mwahita mugenda ariko nyine strategy Satani akoresha kugira ngo tume dute igihe kandi twitwa ngo turi mu bikorwa byiza ntitwiyubake ntitwige ntidusobanukirwe ntitugire na connection n'abandi bantu ugasanga twibohera mu kaguni kamwe ugasanga ugendana n'abantu bamwe umwaka urashize ibiri ibi bintu niwe Imana yabiremeye tembera ciringa kuko ntabwo ubuza nk'umugisha wawe ibintu byo kubuza abantu bamwe umwaka umwe ibiri itatu n'itanu bamwe kubera iki isi yuzuye abantu ntabwo ari byo yego tembera ciringa ibintu byose niwe Imana yabigeneye Tonzi urabizi abantu twumva bitandukanye iki kiganiro abantu bazakugikurikira hariho abantu bavuga bati Imana we Tonzi Imana imwe umugisha ahuguye abantu hari n'abantu bacyumva bati Tonzi abapasiteri abubikiye imbere ibi bintu ni ukubika imbere cyangwa ni uguhugurana nta nubwo ari abapasiteri navuze ya ndabwira umuntu nibwira urubyiruko hari umupasiteri ugeze ubu mba mvuga mose niba nawe ari urubyiruko akaba yitwara gutyo nawe nabihindure kuko Kristiya reka nkubwire igihe ni ikintu gikomeye nk'ubu hari ibintu njya nicara nkavuga Mana yanjye iyo nza kubimenya nk'iki gihe naba naragikozemo ibintu ibi n'ibi ariko nza gusanga nta muntu wari umbereye hariya ukumbwiza ukuri ngo ambwire ati gira gutya gira gutya so noneho ugasanga nitwa ngo ndi mu Mana ariko ndazungurukamo ndazerereramo none ugasanga n'aya Mana sinyabwo ndi mu mihango sinzi niba aka kantu uri kukumva ukaba uri mu Mana ariko uri mu mihango ariko utari muri life utari muri abundant life njye nkumva mu Mana ni ahantu umuntu atagomba kudindirira ahubwo ni ahantu umuntu agomba kurushaho kurabagirana kubera ko mu Mana niho hari byose niyo mpamvu nakubwiye ngo Satani ashaka gukoresha strategy yo kubura ahantu heza hari ibintu byose ariko ukahayobera nk'uko waba uri muri rwa rugo urworora inkoko bacuruza amagi n'ibiki byose ariko ukicwa n'indwara no kubura vitamine y'amagi ya nako kantu uri kuvuga ariko nkubwiye ngo nyamara uriye ku magi wazamuka neza rero naho hantu duteranira cyane n'ibiki ni byiza turabikeneye ariko none ntutekereze ko utabikoresheje neza byakubuza kubaho nabi yego urakoze cyane ndasabira umuntu udukurikiye wese ngo abeho mu buzima bwuzuye bw'ubumana abushake kandi azabugeraho areke kumera nk'umuntu uri aho ngaho uri mu ruzerero nk'uko bitubwiye cyangwa uri mu mihango iricira ime biradindiza bidasobanukiwe n'impamvu uri mu kintu
uradindira yego utubwiye ubuzima bwuze bw'ubumana ubuvuga mbono umwenyura bumeze nkaho bwakuryoheye ikindi wanabiririmbyeho mu ndirimbo yawe nshya utuzaniye yitwa nahisemo yego ubuzima bw'ubumana bumera gute ubwo wahisemo kinjiramo impamvu mbivuga nahisemo nigeze gufata igihe cyanjye hari igihe uba uvuka urabona kuvuka ntago uhitamo uraza ugasanga umuryango uvukiramo ntago uhitamo imibereho ntago uhitamo kukira umwana uko ugenda ukuru ugasanga ugenda wisanga mu bintu byagiye bisettingwa cyangwa byashyizweho noneho hakabaho n'ibyo wisanzemo utabishaka ariko wumva bitakunyuze ariko nyine ukabibamo uko ngenda nkuru kugenda ukuru gahuru akavuga se umuntu azahumeka ryari buri gihe hakaba hari ikintu kiri buze ugomba kujyamo ugomba gukurimo noneho nza gusanga ushaka kuzarangiza ubuzima bwawe warabayeho hari donc uriho ariko utarabayeho neza mfata igihe ndavuga nti ndumva ndiye tufi hari ukuntu uba uri muri programme z'ibintu uri muri ibi ariko wakwicara ukumva wowe ubwawe ntawe nza kwicara navuga mana mfata igihe cyo kubisengera ndavuga mana ndashaka unyobore ndashaka umbwira icyo wampamagaye ndashaka umbwira icyo wandemeye kubera ko ndumva njye ntago ndi kwibona ndaperforminga ndakora ndasenga ariko ndumva ntari njye ndumva ntahumeka ndumva hari ibintu ndimo numva ntari njye muri cyagiye ndavuga ndashaka kwiyumvira wowe mana ndashaka kukumva barakumbwiye pe nanjye nagiye nkubona mu ako ndashaka kukwiyumvira nkanjye nawe nkuko nakwicana na sheri wanjye ari uwanjye niba hari igihe kiryoshye nicyo kwishaka ukibona mu mana kristiya biraryoha noneho imana ihita itangira gushyira kuri gahunda ahubwo ngatangira kuba ikibazo kubera ko utangira kubaho ugasanga ahari activite zaje ugasanga muri ziri activite ntabwo ari wagombaga kuzijyamo wajyaga muri byose aho ugasanga ntabwo byose waremeye kubijyamo kuri umuntu wari ukaza kugira wa mwanya wawe wo kubasha gushyiraho intego zawe mu gihe wari uzi kuri kamara igihe utari mu bintu bipfa kandi burya ni strategy ya satani gutuma uhuga ugahugira mu bintu bitari byo noneho ukitega umusaruro w'ikintu kitari cyo ntago wahinga amapera ngo uvuge ngo uzasarura pome sibyo ariko wahinze sibyo wahinze wowe muri wowe uzi ngo uzasarura pome ariko wahinze amapera ni ukuvuga ngo byapfiriye mu cyo wahinze nubwo wakoze ariko ntabwo wakoze igikwiriye aha rero nashatsabaga imana ngo mana ndagukorera ndagukunda ariko mpa gukora icyo wandemeye donc mpa gukora ikijyanye n'umugambi wawe ku buzima bwanjye aho rero noneho natangiye kuvuga ngo ntangiye noneho kumva ndi responsable wanjye noneho ntangiye kurema ibintu nahisemo njyewe ntahitiwemo kuko ibyo nahitirwagamo cyane nasangaga ahanini bitansatisfeze ahubwo noneho maze guhita imana nsanga noneho ndi kubifitingamo ariko niyizi yes rero ahangaha ni iyo ndirimbo rero navugaga ngo kuyoborwa n'Imana bituma ubaho mu isi nubwo irimo ibibazo nubwo irimo imiraba ariko ubasha gusobanukirwa n'impamvu uri guca muri ibyo bishya aha rero noneho nakubwiye ngo iyo ufite ayo makuru bwa buhanuzi buri feke byanyu byose biraza bigasanga wubakitse ni indirimbo rero nifuriza umuntu wese navuga ngo guhitamo ahanini tugirwa n'ibyo duhitamo rero nta n'impamvu rero yo guhitamo nabi kandi ibyiza bihari niba uzi ko uri umwana w'Imana koko hitamo neza dream big rota ibintu byiza iyaturireho ibyiza niwe muhanuzi wa mbere wawe iyo rero ibyo bisobanukiwe nta kintu cyapfa kuza ngo kigutware hirya no hino urakoze cyane hari abantu badukurikiye akaba ajya yumva imvugo avuga ngo inzira ijya mu ijuru ngo iraruhije abandi ngo irafunganye awayivuze yagiraga ngo nyine aduteshe umutwe imana yabivuzeho iki nimuba muri njye haba muri mwe muzaba amahoro imana kuki numva ho kuyijyaho kuki numva guhitamo neza nkagendera mu byiza nta kintu ku isi ni urugamba aho kugira ngo ndwanire kubaho nabi naharanira kubaho neza nkabiharanira ariko byibura nkaba ndi muri cya kintu cyiza isi ni urugendo isi ni urugamba nta kintu na kimwe kiriho kizana ariko guhitamo nye aho kugira ngo wenda ikibi kizangiraho ariko ntagiyisemo wenda ikibi kizamvugaho ariko njye sinzakivugaho
niba hari inzira mbi akareba n'inzira nziza kuki mitamimwe reka miteme nziza nubwo bigoye ariko ndwanira ibyiza yes urakoze cyane umbaye kurangiye kukubwira ngo tapeisi reka twese dukora amahitamo meza nk'uko wabivuze tubaho kubw'amahitamo twakoze ntago tubaho kubw'amahirwe amahirwe burangu gakurikira amahitamo twakoze nasanze gahitamo reka nkubwire niyo utayisemo buryo wahisemo yes akantu kanza neza simwumvise kubwira impamvu nari bisobanukiwe hari ibintu twitera hari nibyo tutitera sibyo nko kuvuka nago uhitamo ngo nzaba umukobwa cyangwa umuhungu ibyo ni bimwe ariko hari n'ibindi bintu mu buzima busanzwe ukavuka ugasanga wenda muvuka muryango ukennye iki byose ni ukuvuga ngo niba wabyutse ukaba uri kugenda ubona ko wabyutse utazi iyo ujya burya wahisemo ariko ntuzi ko wahisemo kugenda utazi iyo ujya gukora ibintu utazi impamvu bikoze burya wabihisemo ariko ntabwo uzi ko wabihisemo niyo mpamvu rero kwicara ugatekereza ku byo ugiye gukora ari byiza kubanza ugatekereza kubera ko wowe nudatekereza kudatekereza bizaguhitamo nutagira icyo ukora ku mahitamo yawe donke ruvuga ngo deja wamaze guhitamo kudahitamo niyo mpamvu rero kugira imigabo n'imigambi birafasha gushyiraho umurongo w'ubuzima waw urakoze cyane ushize duheruka kuganira nakubwiye ngo usigaye ufite ibiganiro birimo ukuri birimo guhugura kandi birimo ubwenge bwinshi cyane tujya tubona muri bibiliya ba Dawidi ba Salomo bajya gusaza amagambo bavuga ko babaga baranyuze mu bintu byinshi cyane byo ku isi barabibonye uribuka ko umugaragu w'Imana avuze ngo nari umusore none ndashaje ariko sinigeze mbona umukiranutsi ariko naho ugeze muri icyo gihe cyo cyangwa ngo urubyaro rwe rusabiritse wow ugeze mu gihe cyo kuvuga ayo magambo y'ubwenge rero Imana igihora ikungabiza tuganire rwose kuko hari ubutunzi bwinshi cyane ufite kandi burimo ukuri kwinshi kandi ngo ukuri nitukumenya kuzatubatura ese abantu batinya kuvuga ukuri babizi ukakwirengagiza rwose muri no minsi uyu mwuka w'ubwenge no kuvuga ushize amanga no kuvuga ukuri ku ijambo ry'Imana Imana ibigukomereze rwose ntabwo mbizi ko hari bamwe mutazabyumva kimwe ariko ndagusabira ngo Imana ibigukomereze iyi ndirimbo rero abantu bayibona gute urakoze indirimbo yanjye kuri YouTube channel Tonzi iriho ndetse ni indirimbo izagaragara kuri album yanjye ya cyenda na mbere narasohoye yitwa ubwami ariko kwera impamvu z'imigisha ndabishimira Imana ntabwo nabonetse muri media tour kwera ko umuryango wacu Imana yatwongeye umwana w'umukobwa turabishimira Imana cyane ya ubu rero nagarutse ndahari ndi muri tour noneho rero antuko uyu mwaka ndabyifuza ko uyu mwaka utarasoza album yanjye ya cyenda izajya hanze yes kandi ndabashimira uburyo bayakiriye uburyo igihe cyose mama muhara abanyamakuru Imana ibaho umugisha ko muri abafatanyabikorwa beza mudufasha kugeza ubutumwa bwacu ku bantu benshi hari akantu hari uvuzeho ngo kuvugishwa n'icyo Kristo ariko nkubwire nushaka kwemerwa n'abantu bose ntabwo bizakunda njye nigeze utangara mbonye ukuntu hari nk'igihe umwana urabona umwana w'uruhinja ukuntu aba ari ikibaju kwa wa mwana wo kumva wa murya wajya gukabona abantu hari abari kumutuka cyane asubuni cyiza he nzakuvuga nti iyi si rero abantu ntabwo boroshye ya wowe uzaranire kuba wowe mu Mana kandi waranire icyiza nawe nushaka kugira ngo ushimwe wigengesere uko ni kwa kwitakaza ariko iyo uvuga ikintu cyiza kandi kiri mu rukundo nta umugabije gusenya ariko nigeza ko niba ndi kubwira urubyiruko cyangwa ndi kubwira wa muntu ushaka kuba nta makuru afite byibura kamwe mfite mbe na hatuma ni nk'uko ndi ubwirizwa ukavuga ngo byibura ubu butumwa hari uwo bwafasha akagarukira Kristo kandi niba hari ahantu tutagomba gutakarira ni mu Mana kuko wabuhombye cyane ubaye mu Mana ntubunezerewe ntube wishimye ntubusobanukiwe n'impamvu yo kubaho aho waba warakotoye Tonzi wakoze cyane Imana iguhe umugisha ya ibaho umugisha kuba mwanyakiriye nshuti namwe twabanye mwakoze cyane nsabira umugisha kandi David wari uri kuri kamera amashusho n'amajwi mubona ni umukozi Imana David wabigizemo uruhare Imana imuhe umugisha dutangira ikiganiro
twasabye Imana ngo izeye ibane natwe ikiganiro rero na hangaha tugisubike kuko tuzongera dusubukure mwumvise ibitekerezo n'ubutunzi bw'Imana Tonzi afite kandi yatwemere ko nitumukenera tuzongera kumubona reka rero dusabe Imana umuremyi wa twese ndetse na byose akomeze kubana namwe aho muherereye hose kandi tumucimiye ko abanye natwe muri iki kiganiro amen amen.